Mwibutse kuri umunyamahirwe kuba warakoze subscribe kuri Code TV ukaba unankurikiye aka kanya uherereye mu mpande enye z'igihugu cy'u Rwanda n'umujyi wa Kigali. Mbibutsa ko abari hanze nawe mbateye akamo mbahaye ikaze nera yambo ku baturanyi b'i Burundi mu nkurikira cyane. Hanyuma niba usabye urukundo umukobwa, dore ibimenyetso bitanu bishobora kukwereka niba igisubizo ari yego cyangwa ari hoya. Hanyuma reka mbinjize mu muryango mbakingurire rugari mubashe kwinjira, abasore n'abakobwa, abakuru namwe ntabibagiwe. Akenshi iyo umusore yatse urukundo umukobwa, igisubizo cyiza bategereje kumva ni yego. Ariko ntabwo ari buri mukobwa wese uzasaba urukundo hanyuma akaguha igisubizo cya yego. Rimwe na rimwe umukobwa hari igihe aba atakwiyumvamo, ariko nyuma akaza guhindura ibitekerezo bye maze akaza kuguha igisubizo cyiza. Nanone hari igihe aba ashidikanya muri we, rimwe akwiyumvamo ubundi wapi, mbese bikagenda bisimburana. Icyo gihe uzakira igisubizo cyawe. Bityo nabahitiyemo niba watse urukundo umukobwa, bimwe mu bimenyetso bitanu bishobora kukwereka niba igisubizo ari yego cyangwa ari hoya. Hanyuma icyambere rero, uburyo agufata. Icyambere ni uburyo umukobwa agufata. Iyo umukobwa yishimira umuhungu, anezezwa nuko amusabye urukundo, ariko iyo atakwiyumvamo, iyo umusabye urukundo, uburyo yabyakira 50% bihita bikwereka ko igisubizo aza kuguha atari cyiza. Muri make, iyo atakwiyumvamo arakureka, ubundi ukamusohokana mukagendana ataraguha igisubizo cya yego, ndetse akakureka ugasesagura amafaranga yawe unamuha n'impano zigiye zitandukanye. We icyo aba agamije ni ukugushyira hasi gusa. Icya kabiri, kuguhamagara kuri telefone. Iyo umukobwa wasabye urukundo akwiyumvamo, aragutelefona akakwandikira cyangwa akaguha ubutumwa bugufi, yewe akazajya acunga niba wamuhamagaye cyangwa hari ubutumwa bugufi wamwoherereje. Naho umukobwa wasabye urukundo iyo atakwiyumvamo, uramuhamagara ntagufate, wakohereza ubutumwa bwawe bugufi ntabusubize. Ubu bwoko bw'uyu mukobwa ashobora kuba yarakwemereye urukundo ku mpamvu ebyiri: hari icyo akeneye agushakaho, cyangwa akaba wenda yarabikoreye cyangwa yarabyemeye bimutunguye kubera uburyo wamuhitishijemo. Cya gatatu, ibihe bidasanzwe. Iyo usabye umukobwa urukundo hanyuma akarukwemerera, rimwe na rimwe bisaba cyangwa bizaba bitewe n'ibihe bidasanzwe mwagiranye, cyangwa ibihe mwagiranye ubwo mumenyana bwa mbere. Ariko naguha igisubizo cya oya, menya ko nta bihe mwagiranye byigeze bimushimisha. Ikintu cya kane, kumuhamagara kenshi. Umukobwa utagushaka umubona kuri telefone, rimwe na rimwe umuhamagara inshuro 6 zitandukanye zose, hanyuma akabona kukwitaba. Uramuhamagara akagukupa, ubundi nabwo mwaba muri kuvugana ukamwitabiraho undi muntu. Uko umuhamagara kenshi, ni nabwo ugenda umenya niba koko uwo mukobwa kwiyumvamo, bitewe n'uburyo akwitaho kuri telefone. Uburyo bwa gatanu, igisubizo azaguha ako kanya. Ahanini nuko abantu badakunze kubyitaho, ariko iyo usabye umukobwa urukundo ubundi akakubwira ngo nzabitekerezaho nka 90%, aba yemeye. Ahubwo wowe icyo uzaba usigaje ni ukuguma kumuba hafi, unashatse ntiwanazongera kumusaba igisubizo. Ariko nusaba urukundo umukobwa hanyuma agahita agusubiza ati ntibyashoboka, mfite undi mukunzi, mbese agatangira kuguha impamvu zigiye zitandukanye, wimutaho umwanya w'ubusa, kuko ntabwo aba kwiyumvamo nyine. Hanyuma ni kenshi tubana mu biganiro byacu bitandukanye bya buri munsi. Uyu munsi nabahitiyemo kubaha izi ngingo eshanu zakwereka niba umukobwa wasabye urukundo
hari amahirwe yuko azakwemerera akakubwira yego cyangwa azaguha oya. Hanyuma ubu noneho twe twinjiye mu gace k'urukundo, mbibutsa ko akabanje twavuga ku ikoranabuhanga, uburyo wakura password muri telefone wamutse warayibagiwe, kandi ikindi mwibutsa ko wakora subscribe kuko nta nicyo bitwaye, just nukura handi subscribe ugakoraho nkuko wanyandikira ku mbuga zanjye nkoranyambaga wanditse ja ugasiga umwanya ukandika kodu ukandika Karivano ni cha na a na ra ndende na va na a na o. Okay, urabyumva nkuko uri kubyumva nyine. Hanyuma ushaka kunyandikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye tukavugana, cyangwa ugasiga comment ahangaha ntacyo bitwaye. Mbibutsa ko mu kiganiro cy'ubushize nakoze nababwiye uburyo wakorera amafaranga kuri YouTube n'inama eshanu, amagambo 5 akubiyemo uburyo ejo hawe hashobora kuba hatoshye mu buhe buryo, mu ntoti. Hanyuma warakoze kandi wakoze kuba ubanye nanjye no kuba warakoze subscribe ahangaha mu bwami bwiza wari ukeneye. Asante na and hasta la vista. Let's meet next time on another video.